Ndabashuhuje nanone mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amahoro y'Imana abe kuri mwe, ineza y'Imana n'ubuntu bw'Imana n'urukundo rw'Imana bibane namwe kandi mugubwe neza aho muri hose, aho muherereye hose, abadukurikirana aho muri hose, Afurika yose, Amerika, Uburayi, turabakunda kandi turabemera. Imana y'amahoro ibagire neza, mugubwe neza. Tuboneyeho akanya ko kubashimira yemwe mudukurikirana aho muri hose. Imana y'amahoro ibaha umugisha, musharinga iki kiganiro, nujya ukibona nyabuneka jya usharinga abantu ufite kugira ngo uzaba wubatse ubutumwa bwiza bw'Imana. Burya nubona tuguhaye ikiganiro cy'ijambo ry'Imana ntukakihererane, jya ucyohereza kuri mugenzi wawe kugira ngo nawe uvuze ubutumwa bwiza bw'Imana. Imana ibahe umugisha. Tubifurije iminsi mikuru myiza. Imana y'amahoro ibagirire neza. Iminsi mikuru myiza ya Noheli na Bonane, muzagira ibihe byiza, muzenjoyinge rwose, mugire ibihe byiza byo kubana n'Imana. Kandi ndagira ngo mbwire wenda umuntu aho ari hose ubabaye, ufite agahinda, ufite umubabaro, ubona nta nzira, nta cyerekezo, umva inkuru nkuzaniye, nta hantu kure Imana itabasha gukura umuntu, nta hantu kure Imana y'amahoro itabasha gukura umuntu. Imana izakugirira neza, Imana izakurengera, Imana izakurwanirira. Imana ibaha umugisha. Reka dufatanye nanone dusangira amagambo y'Imana ari mu Bacamanza, igitabo cy'Abacamanza 11, igice cya 11, turahera ku murongo waho wa mbere. Ngo Efuta atoranyirizwa kuba umucamanza wabo. Nuko Efuta w'Umunyegaliyadi yari umunyambaraga w'intwari, kandi yari umwana wa maraya, kandi Galiyadi niwe wamubyaye. Ndafashijwe. Haleluya, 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 haleluya. Uyu mugabo Efuta yatoranyijwe kuba umucamanza wabo. Ngo nuko Efuta uyu yari Umunyegaliyadi ariko w'umunyembaraga, kandi yari umwana wa maraya. Buriya umwana wa maraya twamufata gute? Donc ni umwana nyine umuntu abyara ntakomezanye n'uwo bamubyaranye, sibyo ra? Cyangwa rimwe na rimwe yamubyara ntamenye n'uwo bamubyaranye, birashoboka. Ijambo rero ritubwiye ko uyu Efuta yari umwana wa maraya. Umurongo wa kabiri ngo ariko umugore wa Galiyadi abyara abahungu. Abo bamaze gukura birukana Efuta, baramwerurira bati nta mugabane ufite mu bya data, kuko uri umwana w'undi mugore. Nuko Efuta ahunga bene se, ahungira mu gihugu cya Tobu, aturayo. Maze Efuta ateranya abagabo b'inguguzi bakajya batera abandi. 4. Hashize iminsi Abamoni barwanya Abisiraheli. Nuko Abamoni bakibarwanya, abakuru b'i Galiyadi batuma kuri Efuta ngo acikuke ave mu gihugu cya Tomu. Baramubwira bati ngwino ube umugaba wacu, tubone uko turwana n'Abamoni. Efuta abwira abo bakuru b'i Gileyadi ati: "Mbese si mwe mwanyanze mukanyirukana mu bya data?" Akabazo: Ni iki gituma muza kunshaka ubu? Nuko mubabaye? Yes, ni iki gitumye muza kunshaka ubu? Nuko mubabaye? Hariho akabazo. Nuko abakuru b'i Gileyadi basubiza Efuta bati: "Igitumye tuguhindukiriye ubu ni ukugira ngo tujyane tubone kurwana n'Abamoni, nitumara gutsinda uzaba umutware wacu. Uzaba umutware wacu, utware abatuye Gileyadi bose, urwana n'Abamoni, Uwiteka abakugabize, nzaba umutware wanyu koko?" Arababajije. Baramusubiza bati: "Uwiteka abe umuhamya hagati yacu, nitubisoza ibyo uvuze. Efuta aherako ajyana n'aba bakuru b'i Gileyadi, nuko abantu bamugira umugaba wabo, umutware w'i Misipa. Niho Efuta yavugiye ibyo yavuze byose imbere y'Uwiteka. Amina. Haleluya. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Ndagira ngo mvugane nawe unteze amatwi uyu mwanya, iri jambo urigire iryawe. Yesu ashimwe cyane. Icyo nkundira Imana, haleluya. Imana ni nziza, Imana irareba igasanga buri buzima bwose abantu bacamo muri iyi si, buri inzira zitandukanye tugenda tunyuramo muri iyi si, haba harimo ikibazo cyawe, haba harimo ikibazo cyanjye. Noneho byose Imana ikagenda ibikusanya, ikatuzanira ingingo ziturengera biciye mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Burya mu buzima busanzwe no mu mategeko y'isi hari ingingo zirengera abantu mu manza, ingingo runaka ikakurenganura ukaba umwere. Yesu ashimwe cyane. Uyu mugabo rero Efuta, Imana yamugiriye neza. Twasomye ijambo ko Efuta yari umwana w'umunyegaliyadi. Imana ishimwe cyane. Ariko uyu munyegaliyadi yamubyaranye na maraya. Imana ishimwe. Amaze kumubyarana na maraya biba ngombwa ko batandukana. Uyu munyegaliyadi ashaka undi mugore. Amaze gushaka undi mugore ngo abyara abana b'abahungu barakura. Imana ishimwe. Ariko ikintu cyanejeje cyane ni uko Efuta ngo yari umusore w'umunyembaraga, yari umusore ufite imbaraga, ufite ibigango, ufite ibibaraga kabisa. Imana ishimwe cyane. Ariko bene se bavukana nawe ntago bamubonyeho imbaraga, kuko bumvaga ko ari mu rugo rwabo, urugo rutarimo nyina, rurimo nyina wabo. Bumva mbese bamutesheje agaciro, bumva ntago bashaka kubana nawe, bumva ahari azababangamira mu miryango, azababangamira mu byo batunze. Ngo barangije ngo baricara, bamaze gukura ngo baramwerurira, ngo baramubwira ngo Efuta, va mu bya data ugende ujye gushaka iyo uba, kubera yuko nta mugabane ufite mu bya data, kuko uri umwana w'undi mugore. Imana itubabarire, Imana ibabarire abantu bayo. Yesu ashimwe cyane. Imana ishimwe. Burya rero abantu b'Imana, abantu bubaha Imana, ntabwo bajya barwanisha imbaraga z'umubiri, ntabwo bazi kurwanisha imbaraga z'umubiri. Ushobora kumubwira nabi ntagusubize, amina. Ushobora kumugabaho igitero runaka ntagusubize. Burya umuntu w'Imana, umuntu wamenye Kristo, umuntu uri mu Imana muri we, ntabwo arwanisha umubiri, ahubwo arwanisha isengesho. Ujye utinya umuntu w'Imana uzavuga ukandagaza, ukamuvuga ibibaho n'ibitabaho, ukamubeshyera, ukumva wamucisha umutwe, ntuzumve n'umunsi umwe agusubiza. Uriya muntu aba arimo akuregera Imana, ntabwo aba azi kwirwanirira, ahubwo icyo akoresha arwanisha amavi, agapfukama imbere y'Imana, akabwira Imana, Imana akaba ariyo imurengera. Tuvuge ngo amina, nyabuneka tuvuge ngo amina. Niba ufashijwe vuga ngo amina. Hora bone shala bini drayi. Ndanezerewe, nejejwe n'ijambo ry'Imana. Nkunda kunezezwa n'ijambo ry'Imana. Inshuro nyinshi usanga mbwiriza kugira ngo ahari sinzi ngafashwa mbere yabo ndi kubwiriza. Imana ishimwe cyane. Noneho Efuta uyu nguyu ntabwo yigeze aburana, ntabwo yigeze akompureninga, ahubwo yafashe utwe arigendera ngo yigira mu gihugu cya Tobu. Agezeyo urumva nubwo atarwanishije umubiri, ariko yagendanye umubabaro muri we. Aravuga ati ariko ndarenganye. Uyu Efuta ntago hari abantu benshi dufite muri sosiyete yacu bameze nk'aba Efuta. Barahari bafite izo ntambara, barahari bafite ibyo bibazo bitandukanye, barahari benshi cyane. Reka nkubwire, uyu Efuta ntago yabayeho kubw'impanuka, ntago yabayeho nubwo yabyarwa n'amaraya, ariko Imana yari yamaze kubyemera ko Efuta agomba kubaho. Tuvuge ngo amen, haleluya. Ndumva nejejwe n'ubuntu bw'Imana, ndumva nejejwe n'urukundo rw'Imana. Reka mbwire abantu bafite abana bameze nka ba Efuta, usabwe gukunda Efuta. Usabwe gukunda Efuta, kuko Efuta ejo azaba umuntu udasanzwe. Haleluya, haleluya. Kandi nubikurikirana neza uzasanga Efuta aba umuntu ukomeye. Abantu bameze nka Efuta aho bari hose mbabwire ngo mukomere, Imana irahari kandi yiteguye kurwana, kandi yiteguye gutsinda. N'abari mu ntambara zitandukanye ndagira ngo nkubwire ngo umwana w'umuntu yagufataho ijambo, umwana w'umuntu yakurenganya bikemera, umwana w'umuntu yakugambanira bikemera, umwana w'umuntu yakwirukanisha ku kazi bikanemera. Ola bone tarabini. Uyu Efuta bene se nibo bamwirukanye mu rugo, mu muryango we, baramumenesha, aragenda yigira mu gihugu cya Tobu. Ngo ariko agezeyo ntabwo yicaye ngo yishakiye ngo abagabo b'imbaraga, abagabo b'ibiguguzi, abagabo bafite ibibaraga kweri, ngo bakajya bajya kurwanirira abandi bantu bafite ibibazo. Reka tuzamure icyubahiro cy'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana yacu ni ishimwe, Imana yacu ni nyakubahwa sha, Imana yacu ni umutware w'abatware, Imana yacu ivuganira abatazi kwivuganira, Imana yacu irwanira abatazi kurwana, Imana yacu ntirwanisha imigeri, Imana yacu bazakugambanira udahari, uzabimenya n'abo badahari. Imana yacu izaguha amakuru, ikubwira uko bimeze n'uko bihagaze. Ntabwo izakwemera kugwa mu gaco k'abagambanyi, ntabwo izakwemera. Ola bone tala bini dry. Ndumva nejejwe n'ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ngo aragenda, ngo amaze kwigerera iyo, amaze kwitoreza ingabo zo kurwanira abandi bafite ibibazo, ngo Abamoni batera Abisiraheli. Nyumvira nawe aka kantu. Mana yanjye, uzi ko hari umuntu wanga ukamwanga, ukumva ntabwo ushaka kumwumva mu buzima bwawe, ukumva ntabwo ushaka no kumubona mu maso hawe, ukanamwirukana, ukamusibanganya mu buzima, ukamusibanganya. Reka nkubwire, uyu muntu wasibanganyije, uyu muntu wasibanganyije mu buzima bwawe, Imana izakurengere, azaba atari umunyamasezerano. Taya bini darayi. Azaba atari umunyamasezerano, kuko umunyamasezerano aratungurana. Umunyamasezerano lamine tayabo, umunyamasezerano azagutungura, azagutungura. Uzifuza kumubona yambaye ubusa, ntuzabibona, uzahora umubona muri fresheri iteka. Ndanezerewe. Uzifuza kumubona agenda n'amaguru, ubona amuciye hatwaye imodoka. Uwo ni umunyamasezerano. Mfashijwe n'ineza y'Imana. Haleluya, haleluya. Efuta baramukenera, Abamoni batera Abisiraheli. Bamaze gutera Abisiraheli, ndafashijwe, haleluya. Bamaze kugambira kubatera, noneho ngo ba bakuru b'i Gileyadi ngo baratangira ngo bajya gushakisha Efuta. Bagiye gushakisha Efuta, bagezeyo baramubwira ati turagushaka, turagukeneye, turagushaka, ngwino. Efuta arababwira ati habaye iki? Munkeneye gute? Ko ari mwe mwanyirukanye mukankura mu bya data, none uyu munsi murankeneye kuko mwagize ikibazo. Amina. Reka nkubwire inshuti yanjye, wari uzi ko bazagukenera se? Nubwo baguheje, nubwo nta jambo ufite, nubwo bikomeye, ariko bazagukenera mu izina rya Yesu. Iri ni ijambo ry'Imana nkubwiye, niho mbikuye, ntabwo mbikuye mu bwonko bwanjye. Kandi ijambo ry'Imana ni ubuhanuzi butabeshya. Bazagukenera uko biri kose, inzira zose bizacamo bazagukenera, kubera ko uri uw'isezerano. Wowe komera ushikame, intambara uri gucamo zicemo usenga, zicemo wubaha Imana, zicemo ushaka Imana, byanga byakunda bazagukenera. Baramubwira ngo turakwinginze ngwino, dore Abamoni baduteye, ntago turi bubarwanye tutari kumwe nawe, ariko ngwino, turakwinginze ngwino ube umukuru w'ingabo, ube umukuru w'ingabo. Nawe tekereza umwana wa maraya birukanye, baciye bakamwirukana agatorongera, akagenda atazi n'iyo agiye, ariko igihe kirageze, bagiye kumushakisha, bagiye kumuhiga, noneho bagenda kumuhiga bamubwira ngo nyabuneka turakwinginze. Uko niko bagiye kukugarukira, uko niko bagiye kukugarukira. Abantu biteguye ko bagiye kugarukirwa bazamura icyubahiro cy'Imana. Abantu biteguye ko bagiye kubona Imana bazamura icyubahiro cy'Imana. Reka mbabwire, nta jambo ry'Imana rimanukira ubusa. Ijambo ry'Imana iteka ryose rimanuka rifite impamvu yaryo. Uzaba umukuru w'ingabo. Efuta arababwira ngo ese koko ibyo bintu muri kuvuga nibyo? Nibyo ni igiki kiri bunyemeze ko ibintu muri kumbwira ari ukuri? Haleluya! Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Hola mene tarabonia. Imana ishimwe yuko hari igihe kigera abantu bakakwigizayo, abantu bakaguca, abantu bakakwibagirwa, abantu bakagufataho ijambo, ariko umunsi umwe Imana ikagutwikurura, Imana ikagota pita. Reka nkubwire, ibyo Imana yibwira kukugirira ntabwo ari ibibi, ni ibyiza. Nubwo uyu munsi ubabaye, nubwo uyu munsi bikomeye, nubwo uyu munsi ubona nta nzira, ariko imbere ejo ni heza, ejo ni heza. Ihangane undi munota, Imana irahari kandi iragukunda. Ni ukuri Imana irahari. Yiteguye kugutabara, yiteguye kukunezeza, yiteguye kukugirira neza. Imana yacu nishimwe. Arangije kubabaza, baramubwira ngo tukurahiriye imbere y'Uwiteka Imana yawe ihoraho. Ariko ndanezerewe, umva iyo ndahiro, umva iyo ndahiro bamurahiriye ngo tukurahiye imbere y'Uwiteka Imana yawe, ibyo tukubwiye tuzabishyira mu bikorwa. Nurwana uru rugamba Imana ikakugabiza Abamoni, ahubwo tuzakugira umukuru w'iki gihugu. Pangira Yesu icyubahiro, ariko wambabariye ukamupangira icyubahiro yo ukabyara. Uyu mwami w'abami reka tumupangire icyubahiro. Ayiwe, ni umugabo nanjye ndamwemera, agira neza, arakomeye, hajya yitamurasha, baraguciye, baragufasheho ijambo. Reka tumuhe icyubahiro nanone aragikwiriye, yogahora ku ngoma. Imana ishimwe. Nuko baratera Abamoni. Imana igenda imbere y'umugabo w'Imana Efuta, arabatsinda. Amaze kubatsinda barataha. Arangije ngo bamukorere ibyo basezeraniye imbere y'Uwiteka Imana ye. Niko byagenze. Ndagira ngo rero nsoze iri jambo mvugana nawe aya magambo, uyumve, uyiteho, uyagiriye ayawe. Mbabarira wubaha Imana, mbabarira ushaka Imana, mbabarira usenga Imana, mbabarira ukurikira Imana. We kwirwanirira, we kwicira inzira zawe. Reka Imana ariyo ikurwanirira, reka Imana ariyo ikuvuganira, reka Imana ariyo igendana nawe, reka Imana ariyo yikorera. Imana nikora ntawe uzayikoma imbere, Imana nigusinyira ntawe uzasinyura. Riba yawe idesayine, Imana nitegeka ntawe uzayitanga imbere. Ibintu ni ibyawe. Yesu yiteguye kukunezeza, Yesu yiteguye kukugira neza. Ni ukuri hari ibyiringiro ngo nubwo igiti cyatemwa ngo kijya cyongera kigashibuka kikera imbuto nk'iza mbere. Imana ishimwe, Imana ishimwe. None se ntiyabaye umwami imbere y'abamugambaniye, imbere y'abamwirukanye, ngo ntabwo ari umwana wo muri uwo muryango kuko ari umwana w'umuzanano, ariko yarabayoboye arabategeka mu izina rya Yesu. Imana iratabara, Imana ihindura amateka, Imana inyuranya indimi. Ubu se Yosefu ntabwo yabaye minisitire, ntabwo yabaye umuyobozi imbere ya muka Potifari wamugambaniye, akamujyanisha muri gereza, akamufungisha, ariko arangije ajyana impano y'Imana. Haleluya, haleluya. Impano y'Imana ijya ijyana natwe muri gereza, impano y'Imana ijya ijyana natwe mu bitaro, impano y'Imana ijya ijyana natwe mu butayu. Impano y'Imana ntaho mutajyana, yajyanye na Yosefu. Imana ishimwe. Harotora inzozi ku byegera by'umwami byari byafunzwe. Yafunzwe azira muka Potifari, amuziza ko atamusambanyije. Mugume ku isezerano. Yosefu yabwiye muka Potifari, amusabye kuryamana nawe, arambwira ngo ya umwami yangabije ibintu by'urugo rwe byose, ampa kubiyobora no kubirinda, ariko ntabwo yigeze nk'umugore we. Papira bone shayini, ahagarara ku isezerano ry'Imana, yanga kwandurisha izina Imana yari yamwise, yanga kwandurisha Imana iri muri we. Ukuboko kwiza kw'Imana ngo kwabaga kuri Yosefu, ariko muka Potifari ngo arangije amurega ku mugabo we ngo yashatse kumusambanya. Bajya batugambanira ikinyoma kikemera kigahabwa agaciro, ariko igihe kikagera Imana ikitamurura cya kinyoma kigata agaciro. Reka mbabwire, muhumure. Mukomere abari mu ntambara zitandukanye, Yesu ari ku ngoma, Yesu yiteguye kubarengera, kubarwanirira, kubereka mu maso he, kubatabara. Ni ukuri muzatsinda, muzanesha. Yesu ari ku ngoma, Yesu ari ku ngoma, yagiye ku ngoma nta matora abayeho. Haleluya, haleluya, haleluya! Ayiriho kandi azayihoraho iteka ryose. Amahoro y'Imana abe kuri mwe kandi mugire ibihe byiza, ndabakunda. Shalom.